Wimvugiramo, njye nsubize. Okay. Twagiye. Ntugafakinga ibintu. Ikibazo wumbajije kiba ari ikibazo kiri Kiri big, serious. kiri serious. Yeah. Iyo ngiye kugisubiza, uhita umvanga mugashyiramo ibijingo hano kugira ngo ntavuga. Waxi. Mutuza mbanze Kandi ibyo mvuge, bijingo man. byawe, Wimvugiramo, wimvugiramo. Twagiye rata, twagiye. Yego rata. Niba mwanumiye, wimvugiramo, nanjye nsubize Yago, ikibazo. nakubwiye ngo biriya bintu byo kutaba specific ni bibi. Phil Peter aranze kuva natangira umwuga w'itangazamakuru na mbere yuko ngutangira. Ubwo, Phil Peter ni mukuru wanjye. Ariko jya ubwiza abantu ukuri ko turi n'amashumi. Ndamwubaha ko Ariko si kuki umuhata ko muri amashumi nimba atari kubivuga uretse Ntabwo turi nabi? amashumi cyane, Phil Peter. Ni gake. Ntabwo turi amashumi kabisa, ntabwo turi amashumi. None ukuri kubiguhata. Ntabwo turi amashumi. Nyine ntabwo ari cyane, ariko turi Ntabwo turi amashumi. Ari amashumi. kuvuga ko mutari amashumi, kuki Ntabwo kandi? Cyane. turi amashumi, ntabwo turi amashumi. Cyane ko kiri kwishyura. Reka kubwira ikindi turi cyo. Ubwo ugiye kuvuga ngo turi abavandimwe byari by'Abanyarwanda. Ntabwo ndi umuvandimwe na Phil Peter. Reka kubwira ikindi. Phil Peter ni umuntu dukorana mu kazi, nkaba nakenera serivisi ijyanye n'akazi akayima, nawe yakenera serivisi ijyanye n'akazi nkayimuha. Apana ubushuti. Ibyo bintu by'ubushuti muba muvuga ni ibiki? Ariko iby'ubushuti, Ubundi ubwo ibyo bushuti ni ibiki ubu. muba muzana Ubwo amani? bushuti ni ubu. Peter, reka nkubwire, showbiz igihe uyimazemo urakizi. Ari ikibazo nakubajije ngo kubera icyo udakunzwe, ni ukuvuga ngo ibihe uba waragiye ubamo byo gukora, hari abandi bantu baba barabaye mu bihe byo Ariko usibye ko gucreatinga. wibuke ko kuba wabimbajije bitavuze ko ari ukuri, ntabwo bivuze ko ntakunzwe zo. Wavuze, ndakwihorera, ndakumva, nawe ntega amatwi, wimvugiramo. Utanyobye. Wimvugiramo. Wese ko wayobeje abandi. Abayobeje hese? Nshimire DJ Phil Peter yemeye Ntabwo ndi kuzaza ishumi yawe. kunshyigikira. Ntabwo uri ishumi yanjye, ntabwo uri inshuti yanjye, ntabwo uri inshuti yanjye, Phil Peter. Urumva, uri umuntu dukorana mu kazi ka business. None se si byo bisobanuye ishumi? Nibyo njye navugaga bisobanuye ishumi. Ishumi harimo akantu k'umushumi. Reka mbasobanurire. Bansobanura Abanyarwanda ishumi icyo ari cyo, nanjye menye ibyo. Ubundi mu rukiko, navuze ibitari byo. Ibitari byo. Mu rukiko, mu rubanza, abantu bitwa amashumi iyo bahuriye ku cyaha bakurikiranyweho, bavuga ko bagikoranye. Bagikoranye. Aho ni muri gereza no mu Mu rukiko, mu butabera. Nanjye rero mu itangazamakuru, ishumi yanjye niyo dukorana mu kazi, nk'uko n'abariya bakoranye icyo kintu, nk'uko bakurikiranwa bakaba bitwa amashumi. Ya, Iyo nanjye slang nayo ishumi nari yanjye ni Iyo umuntu slang nayo dukorana. nari nzi. Ya, Ah, ni nicyo slang. kibazo. Ntabwo ari ijambo riri mu Kinyarwanda. Si ishumi ni Ikinyarwanda. Ntawe bihuriye n'inshuti. Rero njyewe, niba koko kuba ishumi yawe Bisaba ko bivuze dukorana. Umuntu mukorana. Akazi, umuntu mukorana. Kabisa. Ishumi Phil yanjye. Peter ni ishumi yanjye. Yes sir. Ariko niba